Turagaruka no icyo twibanzaho cyane situ ni ku manza yo turi mu manza ro tugaruka n'ubuzima bwano mu Rwanda. Tumaze iminsi twibanda hariya muri Congo ariko wenda hari utuntu dushya turi buze kugarukaho gatoya hariya. Ariko ku rubanza hano ngira ngo murabizi. Turi buriya turi mu gihe gikomeye cyane twakwita ko ari igihe cy'igisibo. Tugomba kumenya abantu bababaye bari mu kaga. Buriya umuntu afunye ariko nanone mu ejo bundi meruka kubona no mudgram wati bavuga ati rwose ndababaye ndakinye inzariranyije abatura abana bameze ntago mu rugo bimeze neza urumva ko niyo bitameze neza n'urama mu mudamu ufite abana buri uriya mudamu narafunze I nimbyandika no nimunabibona ngo umugore ate warafunze nimugire ngo nugufunga kuko ari muri gereza ariko umugore ate uriya munyamakuru ate uriya nawe arafunze bishatse kuvuga ngo burya umutima we uri muri gereza kubera aratekereza tumugabo wanje ntaburana umugabo wanje ari kurengana kubera impamvu zinizi nabuze ikintu namwohereza aragiye akamubwira ati se wanyoherereje iki ngiki agatahirira ati kose ati mbore n'ikintu nakohereza ati ya ntege yantumye ibingibi yantumye nibura n'igitabo yasoma kugira ngo umutwe ugire ntacyo ari kurya yamubwira agatekereza abana nk'umunana afite mu rugo cyangwa abana n'abarabe arabo mu muryango se arabo iki agatekereza inzu wenda kodesha agatekereza ko abana bagomba kwiga amashuri agatekereza ko ari umushomeri icyo gihe aho abari muri gereza ahubwo mbi cyane irenze kubera kirango ibyo bibazo n'ibyabaga umugabo agihari buryo urugo yo rwasigaye nk'umugore umugabo bafatikanyaga birya biba ari ibibazo niyo mpamvu burya mu gufunga leta yagombye kugira ikavuga iti ese niba dufunze uyu nguyu tukaba turi kwangiza abana ntago edikazo yari kubona ntago bari kubona ibyo bagombye kurya turi korora iki mu gihugu cy'ejo hazaza niyo mpamvu buruzare mu bihugu igihugu buri nka Canada ni igihugu bafu ari umubavuga bavuga ngo ni umuspy w'u Rwanda cyangwa se maneko wari umupolisi iriya ariko baza kumufunga ngo yarahaga amabanga leta y'u Rwanda ndakubwiza ukuri azagiruza muri commentaire leta y'u Rwanda iramutse ifashe umuntu utanga amabanga cyangwa se ari kunekera ikindi gihugu ikamufata byagenda bite ari kuri abara muri kuye byagateganya kubera iki se bantuza batewe bo ngabo bisaba ngo babafunge ngo kubera ko ngo bagiye ngo basomye niba ari gusoma igitabo niba ari guhosting ibiki n'ibiki imyaka ikabibaye ngo batari kuburana bya nibyo bagombye kuba nibura bari hanze bagiye gukomeza imirimo yabo bari gukora imirimo ya kuburyo batunga imiryango yabo harahuzumva mu Rwanda abantu benshi bafunze ngo umugore n'umwana barafunze na kumuntu n'umugabo barafunze abana bari kwirukanka hanze bahangayitse ubwo mu byuko umucamanza ufata icyo cyemezo ntayagagombye kureba akareba kucyo bituburere mbonera gihugu akareba ku mategeko ndemya gihugu akareba ati society izamera gute giye dufunze umuntu kandi ariwe ufitiye urugo akamaro icyo tuvuga dute iyo ufungishije umuntu nawe ubufunze sibyo yes urana bari abadamu uriya mudamu waba nuza waba ihora habona uriya mudamu ihora ha urubona Jean de Dieu abandi bose urana nabo nta handi buriya nabo ni igifungo kitaboroheye kusigara rero umugabo afunze abana bangana kuriya ni imihangayiko iteye ubwoba wenda ntago biraba baho ngo mubimenye imiryango yaragoye yarakakaye imerewe nabi amprise n'ubuzima bwo mu uyu mujyi wa Kigali buriya benshi turaganira abantu benshi turagana tuzi imibereho ya buri muntu gusa ariko burya ngira ngo nibyo njya mbwira abanyarwanda burya bashoboye gusayidira no gufasha mujye mwibuka aba bantu mwibuka bari mu magereza abafungishije ndetse n'abafunzwe n'abari hanze bagiye basigara abantu bari ku buzima bakagenda neza bakunzi bacu bakunzi b'urubuga rwacu kuri ganza kuri tsinda n'ahandi mwese duhurira hose za Twitter Facebook n'ahandi hose tongiye kubasuhuza mu Rwanda tubasuhuze mwese kandi tubasuhuze namwe muri hirya no hino ku isi tubasuhuza abantu muri Amerika inshuti zanjye z'akadasohoka za Australia Asia aho ngaho mu Burayi za Canada mwese muri Afrika ndetse namwe muri hano iwacu mu Rwanda turi kumwe ijisho kuri ndi kandi babwira ni mukomeze mwihangane none tumaze iminsi twibereye muri Zaire muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo uyu munsi turibanda ku Rwanda twibanze tugiye cyane cyane ku manza ku rubanza n'urwo umuntu wavanywe hanze y'u Rwanda bamwe hanze y'u Rwanda azanwa mu gihugu yatwinjiye mu manza n'urwo ngo kuba twinjiye mu nkiko twinjiye muri gereza ariko ntago tugiye kuba mu haragatsindwa ahubwo tugiye kubana n'abanyururo kugira ngo urebe uko bimeze n'imiburanire uko imeze
tumaze iminsi tuganira no ku bya Congo rero muri Congo n'ubundi biracyari bya bindi ariko impamvu buriya tunaribanira Congo n'u Rwanda ndababwiza ukuri buriya Congo itekanye n'abanyarwanda twabaho neza Congo iri mu ntambara intambara burya ngo yungukirwamo n'abari kwirwana batagize icyo baba ariko abaturage rucari barahunga barapfa bakira gute kuko intambara ahanini n'umushinga umushinga burya uhungura bari ku abawuteguye ko byagenda koze ngira ngo ni ibintu muzi tuvuga abantu iyo bari kubaka ikiraro cyangwa se umuhanda wapfuye yashatse aravuga ati musondike muri kwa kugusondika ejo bundi bazongera abamakazi niba muhakaza azunguka ariko na wenda abaturage bazunguka nyuma bamaze kubona bawugendamo wabaye muto cyangwa zabaye munini bawishe babaye muto bawishe cyangwa babaye munini nuba mwiza bugendemo ariko muri cyagiye bari kubaka abaturage baraba bahagaze cyangwa se baca inzira zikomeye cyane harabazaca inzira z'amaho abagwimo harabazagira gute hari ubwo umuhanda uzagira ukaba privatize atanga iki cyerekezo n'ikemeye gucibwamo naba kizacibwamo naba ngaba ibyo byose nibyo mpamvu babwira nti intambara burya harabayungukiramo ntago rona barwana bose ariko bayungukiramo kuko harabagwamo harabarangiza kwirwana bakaba imbwa cyangwa se bakaba basazi kubera ibibombe n'ibiki byose cyangwa se banarangiza ugasanga barirwa basabiriza kubera kwa bintu nk'ibyo ngibyo byose Imana ifite ikintu ije n'ibintu gusa ariko icyo njya nkunda kuvuga kandi nongera gusubiraho ira ntambara yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo iyaba nziza cyane mbega yaba nziza kurushaho mu gihe abanyarwanda twese twaba twumva koko dutekanye mbega dutekanye abanyarwanda nibwo twayungukiramo muri rusange kuko ngendeye umunyarwanda wo hasi azajyayo najya mu kirombe na natombora gacukura zahereza abashoramari bamwishyure azajya yahinge yagiye yorore yakora ibiki ibyo ngibyo ndererwamo rubanda rwo hasi rurebera musi y'abakuru bareberamo ko abashakara ibintu byinshi nuko nguko ibintu bibaho hano ari ku Congo ndi kubona ikintu gishya barwaye kuyikwira ku rivuga ngo yanditsweho na communauté na la communauté tutsa hari wo bita niba ari muhizi muheto Serge wihagarariye yanditse ngo excellence monsieur le gouverneur de ville province de Kinshasa basabaga imyigaragambya ariyo kwamagana naba ari kuri côté ya leta cyangwa se abo mbega abari pour yuko Congo idakwiriye kuvogerwa no kuvuga ngo hariya nubwo akunda gushyirwa mu gice cyane ngo abatutsi bariyo cyangwa se ngo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bariyo bari guhohoterwa mu buryo cyangwa se ubundi abangaba n'abakuruha ndi ruhande nabo bavuga yuko banditse yuko basaba imyigaragambyo niba ari kugenda kwirakwira ku mbuga nkoranyambaga bishatse kuvuga ngo abo bari kuvuga bari victime bigaragare ko haje mu kindi gice cyerekana yuko iyo ntambara idakwiriye kuba ndetse n'abayiteza bagakwiriye kubavana mu mazina nicyo cyane nicyo ndi kubona iyi barwa iri gusirikira hanga ibaruwa ya muhizi muheto Serije ukuriye urubyiruko rw'abatutsi muri Masisi reka tubare turi imbere yo kuza hano hantu muri Masisi ivuga ko Paul Kagame adakwiye kuvugira abanyekongo bavuga ikinyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi hano ndi kubona ari abayisohoye hano ni ibarwa ndi kubona iyi page imwe yanditswe Kinshasa ku itariki 18 z'ukwa 2022 yanditswe objet niba information pour la manifestation pacifique à son excellence monsieur le gouverneur de la ville de province de Kinshasa à Kinshasa nigombe niba ari gombe niba ari excellence au regard de la situation catastrophique dans notre pays tenant compte de la souveraineté nous la population congolaise conformément à l'article 26 de la constitution ibintu nk'ibyo ngibyo irango muraza kuyibona ahantu irabiri tugana ku musozo ariko n'icyo ngicyo twari kwivuza ko turi bwiganyiza zire mu Rwanda icyo twashaka kuvuga ngane se uyu muntu ariko ari mwana ari kuvuga ngo ari mwe abaza ku commentaire bati yo ibi bintu ni sawa saba bakongomani ni dutinya imirindi azi hano natwe tuba hanze hari abari kwadimira bamwe bati ibintu ni sawa sawa hari n'abakuvuga ati ibyo ngibyo ni ibisambo biri kugira kugambana bene wabo biravuga mbega bihaga biravugwa ukundi ukuntu kwinshi ariko ikigaragara nuko muri izo community imwe ivugwa ko cyane cyane ari victime ejo bundi Tshisekedi we yaravugaga ati
rwose ngo mu nama ya Afrika yunze ubumwe ati rwose Kagame ntaga ibyo ntiyo kuvugira abakongomani ibyo ntibikureba menya abanyarwanda yoboye ureke kwirwa uvugira abakongomani abakongomani nta wagutumye niko amakuru yagiye ahwihiswa none ni community tutsi nayo iravuga ibyo ije yungamo muri ibyo ngivyo urabona ko ari abari kureba bati ibi bintu ntago byakwiriye gukoma mu ntambara ahubwo kugira ngo baze batwitwaza cyangwa bavuga ngo ni twebwe nta kibazo dufite ibyo ni igice kimwe kiyobowe na n'uyu mugabo bita muhizi niba ari muhizi niba ari nde twavuze haruguru bita muhizi muheto Serge navuga ati dufikeneye imyigaragambyo yo kugira ngo twamagane ibyo bintu byo kwirwa twitirirwa nuko rero nibiri kuvugwa hangaha twagira ngo tunyuremo ariko tuvuga tuti tumaze iminsi twibereye mu bya Kongo n'uburi ntambara iracyahari kandi narimbanyije ku Rwanda ruvuga imyato ruti twazanye indege za karahutaka za drone natwe zingizi zimeze gutya twazanye birindi kirere biproteje kirere dushyira ngo ku buryo batadashobora kubatake byaturutse hehe na hehe nibyo biri kuvugwa noneho rero ubwo urumva ko intambara nta wamenya buryo intambara ubona itangiye cyangwa se uyitangiye ariko ntumenye uko izasoza ku mpande zose bari kabakaba cyangwa se barirata imbunda bati dufite imbunda numva icyo abantu bataka kwirata ari imbunda cyangwa se ari iki abantu bakwiriye kwirata hari akantu kuri Facebook yanjye muzajya hari akantu nabonye mbona karasa nk'imbunda n'aka ni ikintu kimeze nk'imbunda ariko kiba kivomerera amazi kikaraga kigenda kivomerera amazi mu bihinga bikera bigashisha we izo nizo mbunda abategetsi bakwiriye kugurira mu gihugu ku buryo zirasa mu bihingwa amazi bihinga bigatoherera tugashira inzara amafaranga muri gufunisa reba nk'ibyo ntuza byo kurinda ikirere murarwana ubundi mupfiki ibyo byose mugura imbunda amasasu byo kurwana nabirabura bene wanya batavanimwe abaturanye byagombye ko biri gutunga abanyagihugu bari kwitwa n'inzara nabonye niba ari mu rutsiro niba ari he nabonye umuntu ufite ngo ubumuga bwo kuruhu n'inyamwema nabonye ari no aryamye ahantu amavunja yaramwishe nta umwitaho kandi ibyo bigiye biri ahantu henshi cyane abanyarwanda bakwiye kwitabwaho abana mu mashuri abakecuru abasaza abambuwe bitewe n'ibyo naho imigezi y'amazi yagiye ica imigezi y'amashanyarazi batarahawe ingurane zikwiye ibyo byose nibyo byagombye kubiba biri kwita ku bene gihugu bagashira inzara urubyiruko rwinshi rurashonje rurakennye ruri kwishora mu burayi mu biyobyabwenge aho kugira ngo mufungure ibigo bibaha akazi aho kugira ngo za transit center zo kubajyana mu kubera ko nta mirimo ibi tuba tubivuga kubera ko tuba dufite tubizi ndibuka umuntu bafunze itano Robert ati ngo bamufungiye ngo yuko ngo babona ngo anywa ngo kandi ngo batazi icyo akora niba umuntu atafite icyo akora n'uzamuha icupa yo kuzarimwa ko atagira icyo akora kandi uru butegetsi bwagombye kumenya niba uwo muntu uko yakagombye gukora ayakagombye kubona akazi kamutunga ibyo bintu ngira ngo mujye mubyumva namwe mutekereze izo magorwa n'izo maguye tuba mu iki gihugu ntabwo ngiye ibi ngibyo kuvuga ngo igihugu ntabwo cyakwiriye kuba ukirwa kirata imbunda cyangwa kigura imbunda ni ibihugu byo muri Afurika bikwiriye kwiyubaka bikubaka n'abaturage babyo ku buryo nta muturage w'ubu ariko si ikibazo cy'uko abanyarwanda ni yabo baziguragaho ko bakagira ariko bagahenge abaturage bagakora abaturage bakabwirana abanyarwanda mukagira urukundo uri hanze akabwira mu gihugu ati aho nta kazi gahari turi hari hari akazi genda ugiye gukora uzaza uzamurira etaje mu gihugu cyangwa se ugire gutari ku munyarwanda nake abenshi niyo namubajije uti ese akazi bimeze bite aho ngaho bimeze bite ariko batari ni ibibazo bose bahora barira ni namarira tujye turangirana kandi tugirane urukundo ibyo bintu bijya biba ariko nanone leta niyo yahagombye kugira uruhare runini ndikubivuga rero nk'umunyapolitike niko leta yacu izabimeze ntimugire ubwoba ubushomeri abantu imyaka ari abantu bamaze imyaka nka 20 cyangwa 20 n'indi bari mu bushomeri nta kazi urumva ukuntu bameze kandi ngo bikoreye amalisansi amazero nta metrize ahari ibyo ngibyo rero ngira ngo hari igihe njyavuga ni nyuma y'ibi igihe bizimu bizaba bimeze neza hari abantu hari bazasa n'abavutse bushya bitewe n'umunezero wenda abantu bazagenda babona bof umunezero uzaza nimugire ikibazo kandi uko bigenda uko biza uko niko bigenda biza hano rero nigoma nanone bimaze iminsi bihavugwa nibyo ngibyo gutwika amabendera birabihugu by'Iburayi za Amerika mu Rwanda nabyo muri kumva ibinyamakuru byo mu Rwanda nabyo biti
Amerika yabyaye FDLR muri batisimu kubera ko yibonaga nk'umutwe w'iterabwoba, none ubu ngubu bikaba biri kubona ngo ari mutwe we nyeshyamba usanzwe. Ariko ibyo ngibyo sinzana nigeze kubona abantu babyandika, nanabivuze hose ngaruka cyane, ariko nigeze kubona kandi kantu niba ari twagira mu fosi yigeze kubivuga, avuga isoma ibipapuro ati dore urubanza rwaciriwe naho ngaba nta nubwo bigeze b'abantu uzo bageze bahanwa babaye abera, abo bari barafashwe bari bajyanywe na miliyoni. Uvuga ngo aho ibyari bihereyeho ngo byitwa iterabwoba, byitwa abayifudere iterabwoba, bara ba mukerarugendo b'abanyamerika bapfuye Amerika, baza gufatwa n'ababishe, babishe nyine bafatirwa mu Rwanda, bemera ko aribo ngo babishe, ariko bageze babohereza Amerika ngo ibacire urubanza. Amerika igiye kubacira urubanza ngo isanga nabere ngo ibohereza ahubwo ibahana ubuhungiro muri Australia. Ntiwamenye iby'isi ukuntu biba bimeze. Ubwo rero icyo cyaha cy'ubuteroriste bashingiye ku ibyo ngibyo, sinzi niba Leta y'u Rwanda itabizi, ariko njye nanjye nabyumvise gutyo. Twigire kwa Munyenyezi Beatrice. Munyenyezi Beatrice rero ngira ngo aherutse kubwira urukiko ko bakwiriye kureka kumuhanira ibyaha by'umuryango we, ati kuko icyaha ari gatozi. Ibyo turaza kubigarukaho, ngira ngo ni urubanza rumazemo igihe, yagiye agaragaza ndetse bakazana abatangabuhamya, bamwe bakavuga ati ni abatangabuhamya b'ibinyoma, bati ibi ngibi abatangabuhamya yatanze arusha burazwi. None ubusi bwo buze mu rukiko agera harega ubushinjacyaha, inshinjacyaha baburega inyandiko mpimbano. Ibyo ngibyo ngira ngo twagiye tubyumva, u Rwanda dukeneye ibintu bisukuye. Huye rero Munyenyezi yabwiye urukiko ko atari kwiga muri kaminuza nta mpamyabumenyi y'amashuri yisumbuye. Urumva ni ibintu bimeze. Uru rubanza ruteye ubwoba, waravuga ati ntabwo nari kwiga muri kaminuza kandi narangije n'ayisumbuye, dari nari kubyiga gute se? Nubwo Beatrice Munyenyezi ushinjwa ibyaha bya Jenoside yabwiye urukiko rwisumbuye rwa Huye ko abatanze ubuhamya bumushinja bavuze ibinyoma kandi ko ubuhamya bwabo bwaranzwe no kwivuguruza. Urubanza ruracyageretse. Mwibutse ko Beatrice Munyenyezi yakuwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'abo bita bazuzu. Zuzu ni umwibukara, uriya mugabo wa Nyamirambo bamwitaga kugira ngo buramuze Mudahinyuka Jean Marie Vianney, bafungiye muri gereza ya Nyakiriba Igisenyi, ndibuka Nyakimironko na Musa yansanze yuta bazana ngo haje Umunyamerika razaga zuzu yarya yareba ukuntu abantu babaho ati yayitisha muri Amerika twinyweraga twinywera wisiki tugira gute nakatati ibingibi ntawe uzi ko mu Rwanda bihaba. Yanazi ko abantu babaga bameze nk'imbagara muri gereza gutya ko bita ikigori yakirya ati none rero ni hangahe rero niho tubabwira tuti buryo wagenze umenya byinshi cyane. Niyo mpamvu natwe kubera inzira umuntu yaba yaraciyemo agera akagira umutima w'impuhwe akanabakangurira kugira impuhwe. Twongere tubabwire kugira impuhwe ni ibya mbere turi muri mwibi ngibyo muri gereza. Nagira ngo mbibuke niba ufite umuntu ufunze gerageza umujye umufasha. Niba utamuzi afunze abantu benshi urebe ubutumwa uti genda ndwande kuri kanaka. Nanjye ntawe nzanga gutumikira nuba ntawe uzuzambwira uti wuzi kuko abo tuzi ni benshi. Hari abasigaye baduhamagara bati rwose wakabyara bamamagara nimero yanjye ntagereze itarimo. Njya kumva nabo n'umunyururu yatomboye telefoni zimwe z'ikigo nkumva ati rwose ati kama ari umuntu upfuye hano n'inzara, reba uburyo watufasha wakabyarawe. Nuko rero utacyo ufite uraseba. Bo tuko rero ibyo nyigahunda twagiye dutangira tuvuga tuti tujye tugerageza kurwana kw'abo bantu. No cyane cyane mu iki gihe cy'igisibo kwagakwiriye gusiba, ariko unanatekereza abantu bababaye gusiba. Rero ngira ngo igisibo muzi ko ari igihe cy'iminsi 40 n'amajoro 40 Yesu yamaze atarya atanywa asenga Imana gusa. Ariko nawe wagakwiriye gufata umunsi umwe mu gisibo ukavuga uti ibyo nari kurya uyu munsi reka mbitekereze ku muntu uri muri gereza, tekereze ku muntu uri muri gereza. Hari singiye kuvuga abo dusanga tuzi ba cyuma ba Rashidi, ba Karasira, ba Yidamange, bande bose, ba Habimana Misheri, ba Deo Mushaidi, ba Teoneste w'umubavu, Teoneste we, umudamu ejo bundana navuga ati rwose tu no mu rugo ibintu bimeze nabi, inzara imeze nabi tu. Umudamu yaranagowe, buriya ntabwo biba byoroshye. Umudamu ufite abana benshi, ubukode bw'inzu,
ubuzima muri rusange kugemurira umugabo we abana bagomba kwiga urumva n'inzara iri mu iki gihugu nyina nta nakazi n'ubwo kuno umuntu bimeze buryo iyo umuntu afunze ura no bira bishatse kuba kuri umugore wa Theoneste arafunze iyo umuntu afunze numuga iyo umugore afunze umugabo afunze iyo umugabo afunze umugore afunze nabana bafunze kuberiki hari ko umugabo ari byari gukorera gufasha urugo none ora sigari ari aho ngaho agomba gufashwa n'urugo kandi urugo narwo rudashoboye shatse kuvuga ko niba ubyumva rwose none nabyo none nabibona muri titre avuga n'umugore wa Theoneste arafunze ntimugire ngo no gufungwa kundi niyo ni ubwo buryo ngiye mubibona iyo umugabo afunze umwe mu rugo afunze namwe mu bamufunze nicyo nshatse kugira ngo nsobanure nibyo mpamvu babwira nti mujye rwose muzirikana abantu nkabo ngabo muzirikane abari muntu nta no rero twagarukira ko abo ngabo tuzi koko tuzi bara abastari bazwi cyane twebwe mu gufasha kwacu dufasha nta condition uwo nguyo tubizi ko hari uwamufashe cyangwa yagize dufite turiba abandi kuko tuba tufite amakuru menshi muri gereza yo kwibintu bimeze dukora uburyo dusharinga nabandi nta nazi ni sura ariko nkabanzi ngo kwa muganga harimo ababoneka ukabona hari ubwiza ati niba nkohereje isukari biro bitanu ugombe usha ufate mu biro bitatu ubidistribu abandi ubona bababaye akazi kanjye magakoze kandi buryo hari uwo tuba turokoye ntabwo ngenja nibanda mu kuvuga ngo kanaka ubwo ndeba muri rusange gusa ariko nyine akababaro karahari twikomereze mu rubanza nibyo nandi kubabwira ngo nyabonika mwikoremo ariko mwo kwikoraho cyangwa ngo mwivite aho kugabanyemo kamoruso kanu gatoya urengera ubuzima bw'abandi mu rubanza rero bamwe matanga uhamya bavuze ko Beatrice Munyenyezi yigaga muri kaminuza y'u Rwanda Butare ngo gatoranya abakobwa b'abatutsi akabaha abasirikare ngo babasambanye urumva ahangara niho rubanza rukomereye yigaga muri kaminuza Butare ko Munyenyezi yavuga ati nigaga muri kaminuza gute ntari naranangije na humanity urumva rubanza rwa Munyenyezi ruje mu kindi kintu cya kabiri gikomeye kirya giye bavuga bati Munyenyezi aho batanga umunyakaza kumushinjura ubushinjacyangwa bwarutse mwa kandi ka yavuze ko genocide yabaye yiga mu ishuri ryisumbuye rya Sefoteke mu mujyi wa Butare ati sinari kwiga muri kaminuza kandi mpamya bumenye y'amashuri yisumbuye nari mfite uri kumva buriya biri mu rubanza rugira ibwabyo buryo ugomba kubeshya baba kuvuga ngo bamye ari kufite icyo bitareza ndi serie de culpabilité bimenyetso bihamya Munyenyezi rero yavuze ko abatanga buhamya bavuga ko muri 92 yajyaga mu nama ndetse n'ibiterane by'ishyaka ryari ku butegetsi rya MLND bigaragara ko batamuzi neza ngo kuko we yageze muri uwo mujyi mu 1993 kubyumva urubanza ni ingingo ntabwo ari amagambo gusa niba yaravuga ko yarari yabaga mu mujyi 92 azerekana ati nari ntuye ahantu gikondo kwa kanaka bigutya na gutya Munyenyezi kandi yabwiye urukiko ko kuba yarashatse mu muryango wa ntaho bari na nyiramasuko bari bakomeye muri ishyaka rya MLND bidasobanuye ko nawe yari akomeye muri iryo shyaka kandi ko adakwiye kuzira ibyo umuryango yashatsemo wakoze muri genocide mu 1990 nakarara gushaka munuza kugiye kureba ngo abantu ngo bari bakomeye muri MLND takware bakamemo ngo kanaka ngo yaragize ubuzirika nkwereke abantu bari bakomeye muri MLND ubu ngo bakomeye kwa kuri leta ya FPL barucago ni bari bakomeye ni rucago ni nirwaga yambaye amadarapo ya habyara imana ya kubona yabayizungurukije Kagame ibi amafoto ye ku mwenda na ya habyara imana ni kuri byabaga bimeze ndetse wazana ya kayibanda rucago nakomeye uzumve iyo bano bo muri FPL bari kuvuga mbonye umutwa Dominico bavuga ati abahungu ba mbonye cyavuze ukurube ariko hari umukobwa we ukomeye ino kuko bavuga ngo afite uruganda rw'imyenda rukomeye cyane kugira uruganda hano rero rukomeye cyane ngira ngo ni ibintu bitoroshye rwambika abakomeye n'aboroheje kiranga ibyo ngibyo byo ni ibintu utapfa kupfa kugira gutyo utari mu cyamba ntabwo uri kuvuga ari muri MLND kuba ari muri MDR kuba ari hehe bifuka n'abari bari muri FDR bari muri guverinoma barimo bande bose bande ba ninja barimo barwara kabije barimo bande bose tagiye mu bumva
bari abadamu barushinzwe niba ari biza niba ari gucyura abantu n'ibintu gutyo ibyo byose rero ntaho biba bihuriye ishyaka ubundi ishyaka riba ari ishyaka n'ibiteke n'umuntu ibyo yakoze biba ari bibi nuko rati niba koko icyaha ari gatozi nkuko bivugwa nasaba urukiko ko ntazira ibyo umuryango nashatsemo wakoze urukiko rukazareba ibimenyetso ku mpande zombi biteganyijwe ko urubanza rukazasubukurwa ku itariki 27 z'ukwezi kwa kabiri 2022 nanjye ngo 2022-2024 kirango rero ni urubanza rwa Beatrice Munyenyezi uriya mukobwa uriya bavuga ati nashatse mu miryango y'abantu bari bakomeye muri Emirinide bikose ntabwo ari ibintu mwakagombye namwe mwakagombye kujija mukareba ibi ni wo kuvuga ngo FPL niba ari ibyahiregwa sibyo niba ari ibyahiregwa ejo bundi niva ku butegetsi umuntu wese ari muri FPL azirukankaho ngo nari ndi muri FPL eh ibyo ngibyo rero ngira ngo ni ibintu byagombye kurebwa akavuga ati icyaha ni icyaha iyi ni inkuru rero ya Munyenyezi yagiye ivugwa none mu buryo bugiye bunyuranye aho none bavuga ati Munyenyezi uregwa jenoside yasabye kudahorwa umuryango we ndetse Munyenyezi yavuze ko mu gihe cya jenoside yari atwite Beatrice Munyenyezi rero yabwiye urukiko ko niba icyaha ari gatozi nk'uko bivugwa adakwiye gukurikiranwa kubera umuryango yashatsemo mumba byaba ari ikibazo Munyenyezi rero yavuze mu gihe cya jenoside ati yari atwite kandi arafite undi mwana muto aho yari amaze gushaka umugabo bamaranye amezi 9 yavuze ko kuba yarabaye umukazana wa Pauline Nyiramasuhuko wahoze ari minisitiri w'umuryango muri leta y'abatabazi byamugizeho ingaruka n'abamukomokaho ati gushaka kwa Nyiramasuhuko ntibyangize umunyapolitiki yewe ntibyanangize umurwanashyaka wa Emerenite Munyenyezi ashinjwa ko hari abanyeshuri b'abakobwa ba kaminuza nkuru y'u Rwanda yari ibutare yashyiraga intera hamwe n'abasirikare bakabasambanya abandi bakabica ngo ni Munyenyezi wavuga ko abavuze ko yigaga muri kaminuza atari byo kuko yaturutse iwabo mu karere ka Gicumbi ajya gushaka umugabo yavuze ko n'amashuri yisumbuye atayarangije ahubwo yashatse yarageze mu mwaka wa nyuma w'amashuri yisumbuye ati sinjya nkunda kwiremereza amashuri yisumbuye narinze mva mu Rwanda ntayarangije ati sinjya nkunda kwiremereza narinze mva mu Rwanda amashuri yisumbuye ntayarangije Munyenyezi yasabye ko ubuhamya bw'abamushinja bwateshwa agaciro ati nyakubahwa perezida w'urukiko nizeye ko muzamu ubutabera ubushinjacyaha bwo bwasabye urukiko guha agaciro uhamya bushinja Beatrice Munyenyezi nzi ubwo bavuha agaciro gute niba muriga ngo yigaga muri kaminuza agafata abakobwa muri kaminuza akabashyira intera hamwe zikabarongora n'abasirikare kabasambanya ku ngufu kandi atarigeze yiga kaminuza yaravuye mu Rwanda ataranayiga urumva ubushinjacyaha ari ikintu rero hari none bavuze ko abatangabuhamya bashinjura Beatrice Munyenyezi bageze ku 10 ubuhamya bwabo budakwiye kwemerwa niko ubushinjacyaha buvuga bati ntabwo babasha gutanga ubuhamya bakwiriye kwemerwa bwavuze ko ubuhamya bw'uwitwa Alphonsine Nyiraburiri washinjuye Munyenyezi avuga ko nta ruhare yagize mu bwicanyi bwakorewe abatutsi bwateshwa agaciro ubuti ari ryo Alphonsine yavuze si ukuri ahubwo Munyenyezi yitabiriye inama zateguraga jenoside ndetse ajya no mu bitero byishe abatutsi ubushinjacyaha bwavuze ko bwavuze no kumutangabuhamya witwa siri yake habyara abatuma wabwiye urukiko ko Munyenyezi nta ruhare yagize muri jenoside ndetse ko atigeze ajya no kuri bariyeri kuko nta mugore wari uziriho bwagize buti icyo siri yake yavuze sibyo kuko nawe ubwe atavuze abari kuri iyo bariyeri ariko yavuze ko nta mugore wari uyiriho ashobora kuba areba akara ariko ataza amazina y'abari bahari areba ati dore bari abantu nkabona ari abagabo gusa amazina wenda atanayazi none rero uruhare rwa Beatrice Munyenyezi rero bwavuze ko uruhare rwa Munyenyezi bwavuze rwa Beatrice Munyenyezi bwavuze ko hari ibindi ubushinjacyaha bwashyize muri sisiteme ihuza ababuranyi kandi ari bishya mu gihe ibyari bisanzwemo byari byavuyemo kuri Maître Felicien Gashema rero umwe mu bungana abaregwa we akabitata nko kunaniza uruhande Beatrice Munyenyezi
Ruhande rwa Beatrice Munyenyezi yagize ati ubushinjacyaha buri gutinza urubanza kandi twebwe iyo tubikora mwari kuduhana mukanaduca amafaranga. Kuri Maître Bruce bikorwa nawe wunganira Beatrice Munyenyezi yavuze ko ubutabera butinze buba atari ubutabera. Ati twe nta misiyo tugenerwa, nta ordre de mission duhabwa, turikorera. Gutinza urubanza ntibikwiye. Ni Beatrice Munyenyezi. Urwanda rwa Beatrice Munyenyezi rero rwasabye urukiko ko rwakuramo iyo nyandiko y'ubushinjacyaha yashyizweho nyuma bakagarura iyahozemo. Ku ruhande rw'ubushinjacyaha rero nabwo bwemeza ko hari inyandiko yavuye muri sisteme ihuza ababuranyi ariko nta ruhare bayigizemo. Neza rwivanyemo imvugo rero ya metre bikorwa yuko nta misiyo bagenerwa cyangwa ordre de mission bahabwa ubushinjacyaha bwayifashe nko gusesereza. Bwasabye urukiko ko rwajya rubwira abo baburana kugorora imvugo. Urukiko rwasabye ubushinjacyaha gusubiza muri sisteme ihuza ababuranyi iyo nyandiko yari yavuyemo. Nono Beatrice Munyenyezi uregwa ibyaha bifitanye isano na Jenoside yakorewe Abatutsi 94 yoherejwe mu Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni umukazana rero wa Pauline Nyiramasuku wahoze ari minisitiri w'umuryango kuri Leta y'abatabazi akaba umugore wa Arsène Sharon ntaho bari ariko ari umugabo we ari na nyirabukwe bose bakatiwe igihano cy'igifungo cya burundu bazira ibyaha bya Jenoside. Noneho rero Munyenyezi rero aregwa ko yagize uruhare mu bwicanyi bw'Abatutsi babereye mu cyahoze ari Butare gusa we yireguye abihakana. Nta gihindutse urubanza ruzakomeza ku itariki ya 27 Gashyantare 2024 Munyenyezi aburanishwa mu rukiko rwisumbuye rwa Huye. Aho ngaho ni ibiri iwacu mu manza. Ni ibiri iwacu mu manza. Nuko konguko rero. Ese ko twavuze tuti none turibanda ku bintu by'iwacu cyane cyane. Hari inkuru nanone hano iri kuvuga yuko umwuzure watwaye abari umwarimu muri Gakenke. Urumva ko ni bya biza ngira ngo ejo bundi mwigeze kubona ariko we mujye munagira munyenye munafollowinga kuri TikTok yanjye kuri Ganza kuri TikTok mujyeho genda mbashyiriraho ibintu mujye mufollowinga kuri Facebook cyane cyane nkunda gushyira ibitekerezo nago njya nkunda kuvugiraho ibindi binyuranye ariko ibiza Habyarimana rero wigishaga mu ishuri rya groupe scolaire Rukara yatwawe n'amazi y'umwuzure ubwo yavaga mu kazi yatwawe n'umugezi ese umutwara arabura. None rero byabaye mu mugoroba wo kuri uyu wa mbere tariki ya 19 Gashyantare 2024 bibera mu kagari ka Giheta umudugudu wa Gihemba mu karere ka Gakenke. Ntiwamenye mwibuke ko na Nyarugenge hano rwampara ziraza rurura zaruziye ziruzura n'abaje bagenda batoratora mw'imirambo numva nyango ari ine niba ari ingahe abaturage bakabwa ari kase tiriga nta n'uwamenya niba ari yo buze umuntu yagiye yiroha mu mazi gute abana bate se basanga ari n'ababisha bakabaruhamo ko mu Rwanda ibyo ntiwabimenyamo mbega bigenda bivugwa uburyo bwinshi nyuma y'ayo mazi. Ariko uyu nawe baravuga uyu hano ikinyamakuru nduzi cyane mu Rwanda cyavuga ko umukozi wa kare ka Gakenke rero mukanda isenga Vestine yabwiye ikinyamakuru bitumuseke ko uyu mwarimu yatwawe n'amazi ubwo yageragezaga kwambuka ikiraro cyari cyare ngewe n'amazi y'imvura yari maze kugwa akambwira kugira ngo ikiraro kigeraho cyarengerwa n'amazi cyakiraro ugikandagireho urinde iyo ugenda bya biraro byo mu Rwanda bimwe natangiye mvuga ngo iki turi kugura imbunda z'ibirinzi by'ikirere n'ibiki ngiye kumbuse igihugu ntago cyagombye kubundi kubura uburinzi cyangwa ziki ariko ikintu cyagombye kugura niba ziri kugurwa ubu ngubu kandi mbere bitari biriho niyerekana ko wenda mbere hari akantu k'icyizera hagati y'ibihugu n'ibindi. Iyo rero uri kwitegura intambara cyane nuko cyakize hakagombye guhora hariho icyizere aho kugira ngo hahore hariho guhangayika gushiduka imitima no kwemvestisa cyangwa se gushora mu bihenze kandi abaturage bari gutwarwa n'amazi bari kubera kutagira ibiraro. Ikiraro cyagombye kuba kiriho kugira ngo ubu mwana ishuri yigishagamo amafaranga atanzweho yiga umuryango wagize gute igihugu cyamwigije byose babihombye ibintu byinshi kandi iyo kiraro cyagombye kuba cyarakozwe. Imvura yari imaze guhitana ati imvura yari imaze guhita arimo ata ubwo rero yageraga ku kiraro
ntiyamenye aho gitangirira naho kirangirira, hanyuma aza kugwa mu mazi. Abo bari kumwe nibo baduhaye amakuru yaraye ashakishijwe, ntiyahita aboneka mu gitondo, yaje kuboneka aho amazi yamusize. Bikeka ko yaba yavuye kwigisha akanyura mu gasantere ufata icupa agatizwa agatindwa n'imvura kugeza mu rugo. Meya rero yasabye abantu kwirinda gushyira ubuzima bwabo mu kaga bagenda mu gice cy'imvura, mu gihe cy'imvura anihanganisha umuryango. Yagize ikibazo kubera ko yagenze mu gihe cy'imvura, cyangwa yagize ikibazo kubera ko byagenze bite? Yagize ikibazo kubera ko imvura yaguye umugezi, agaca ku mugezi ufite ikiraro kitariho cyangwa se cya feke, akanyerera akakwamo. Iyo waza kubikira ibiraro byose uko imvura iguye, siko birengerwa n'amazi. Ibyo ni ibintu twagombye kugira. Muri imyaka 30 ntabwo twagombye kuba tugifite ibiraro bimeze gutyo. Mwarabibonye ni Kigali Nyabarongo igize. Nyabarongo yuzuye. Iruzura imodoka zikabura aho zica. Kugeza nubwo Kimisagara nayo amazi yuzura mu muhanda. Twagombye kuba dufite ya mihanda. Mwigeze kubona mbere ya 2020 muri za 2025. Cyo vision 2020 wabonaga u Rwanda ruzaba ari nk'isi. Wabonaga ukuntu imijyi ya za Butare. Sinzano bateruye urushushanyo mbonera. Abantu bose suguti gitaye. Twabonye vision yaje. Twa bintu byagenze neza. Tuba Abanyarwanda twakize. Cyaha. Byaje kugenda ya vision. Ubu zimeze gute? Vision 2020 yabayemo iyaguma mu rugo. Y'ubukene, y'inzara. Urebe uko ibintu. Ubundi guhera muri 2020. Guhera muri 2020 kuzamura. Kuri corona yaza. Ibura mbere nibura iyo urebye nk'ibicuruzwa byari bikiri ku masoko, ibirayi bikiboneka bikiri mu ijana. Bona ko ibiryo bihari mu gihugu nibura biri kugenda bigerageza, nubwo hamwe na hamwe byagendaga bibura, ariko ntago byari bimeze biri nka kageni. Ntago byari bimwe nka kageni, ariko nibyagendaga bibura n'ibiryo byagiye burya. Ibiryo ngiye nibuka bitangira bibura mu gihugu cyane cyane. Byatangiye kubura nko muri 2018, hariya muri 2018 ho mbona ibintu byatangiye gukomera. Niba ari 2018, 2017 gutyo na 5 mwibyo bice. Heragiye niho byatangiye kuzamuka, grafiki igenda gutya, buri yagiye gutya ntago yigeze ishita, ahubwo yakomeje izamuka itumbagira. Igitarama habaye ikibazo. Igitarama nyirango muzi ko produit yaho gihingwa cyangwa ingandura rugo imyumbati. Byahingaga imyumbati cyane. Gitarama yahingaga ibijumba cyane muri bya bishanga byayo. Iyo ugiye Gitarama usanga ibishanga byari imiceri gusa, usanga ibishanga byinshi ari imiceri. Ariko birya bishanga bya Gitarama ukuntu byari bimeze kera, byingirirwagamo ibijumba, ku misozi bagahingamo imyumbati, mu bishanga bagahingamo imboga, bagahingamo za karoti, bagahingamo ibintu byinshi cyane. Oru haje nk'umuceri, kandi umuceri ni itegeko, ariko umuceri mu gihugu urahenda, mu gihe ahubwo icyo gihe utanahindaga kubera ko wari warawubonaga, ariko ukawubona uvuga uti si ngombwa ko ndya umuceri. Ariko uzasanga umuturage ari kuvuga ati ndarya umuceri kubera ko wenda ariwo ndi bubone, kandi nawe ugura umuhinzi. Nuvuga ngo ikiro cy'umuceri mu Rwanda uko kigura ubu ngubu, ntabwo umuhinzi yahingira ikiro cy'umuceri. Umuhinzi mu Rwanda ahingira ikiro n'inusu cy'ibijumba. Ikiro n'inusu cy'ibijumba. Ubu uyu munsi urunyanya rumwe, inyanya ubundi inyanya za 500 bunenye, urunyanya rumwe ruri kugura mu 150, n'utunyanya n'inyanya ntoya kare, n'urunyanya wafatana mu gipfunsi ukarukira ni rutoya. Nuko ntaziza nyama ngo ngenda nabereke experience kune ibintu bimeze. Rimwe rige tuzatembera ku masoko mu karere. Iyi minsi nubuze ngo ubungwe ibintu biriho hapi, nta bintu biriho burya, nubwo imvura iri kugwa, ariko ntago wavuga ngo ibintu birahari. Cyo bitungura ubu ngubu muri bako rige kigeze bigeze gusabagira bihari ku bwinshi bikagura amafaranga 100, ubikiro cy'ibitunguru n'amafaranga 1,300, ikiro cy'ibijumba n'amafaranga 600,700, ikiro cy'ibirayi kiri muri 600,500. Abantu bagiye kubyumva ati cyagombye kuba ati cyarahendutse kubera ko cyaguze 2. Ndababwiza ukuri ko ikiro cy'ibirayi nkurikije ubuzima bwo mu Rwanda uko bumeze, kurenga amafaranga 200 no kwigizajera. Ikiro cy'ibirayi kigura amafaranga 200, bizatuma n'ikiro cy'ibijumba
kigura amafaranga nka 200 bi kubera ko ibyo ngibyo nibigura gutyo rero bizatuma wa muntu ufite umushahara wanyu bizatuma umunyeronda rya nyeronda hembwa ngai ndumva ari 20,000 aba birwa birukanka nibibando ku misozi bakarara bagenda ariko araho bararirondo gratuito mabo nta n'ikintu banahembwa atari rondo ry'umugabo buri wese buri mugabo wese agomba kurara rondo mu byaro ariko mu migi turi kuvuga mu migi umunyeronda azahembwa 20,000 abehwate ubu ntazibara ngaho mumbwire okay tujye kuri bano bakoze arabo bakoze umva ngo bakora amasuku n'ibiki bahembwa 25 nabane nabane ngo ufate amafaranga 25 impamvu mvuga ni byagombye kuba nibura kigura 200 nuko nibura ushobora kuvuga uti nikigura 200 nshobora kugura mu ibiro 2 3 nkabunyunguza mu amazi ngahabana niki nabwo nokunyunguza mu amazi ariko iyo byeno zabona ikode ry'inzu kobera kuko ari 25 bizasaba ngo be mu mwobo cyangwa subeho nabe nokuvuga ngo rero ibyo ngibyo bya bizamuka kubera iki ahanini hari ibintu bizamuka bitewe nuko ubuzima mu Rwanda bwazamutse kandi bukazamuka buhereye kuri politike y'igihugu kwimeza politika y'igihugu kuno yubatse ihita ituma ubuzima buzamuka mbo urabivusobanura gute umucuru umuhinzi aricyo bita politike yo guhuza ubutaka politike yo guhuza ubutaka no gushyira abantu mu mashyirahamwe bashyira mu mashyirahamwe bati mugomba kuhinga ibingibi nicyo muzahinga hangaha mwarabibonye abaturage b'ureyira twabivuzeho bari kwiruka nka babahiga bukware babarandurira imyaka benda kuba merera nabi bari abaturage bakirwa babahiga muri kwa kubahiga rero bakavuga bati badutegetse guhinga amasaka nako sorry badutegetse guhinga ni ibigori birayi kandi ati ntibiheri yo tuhahinza amasaka kandi iki gihe cy'umweru w'amasaka ibyo ngibyo bizagenda bite tuzabaho gute bari kudutegeka gutya kugahato ati yo duhinza amasaka hano aho twari guhinga aho twejeje haraho tweza nka miliyoni ariko ibyo badutegetse yo tujye tweza nk'ibihumbi nka 20 icyo ni igihombo mbo ibintu bihenda gute rero ngenda babwira ngo ubundi guhinga no kwinvestisa no gushora icyambere umuhinza shorifu ashorifumbire ifumbire politike twari dufite kera ntago yatumaga umuturage agura ifumbire umuturage yabaga asanuremanywe n'ifumbire yabaga afite inka afite intama afite inkoko afite imyanda yakubuye aho ngakagenda gashyira mu ngarani leta ikanabigisha uburyo bagomba gucukura ingarani bagashyiramo imyanda ibyo ngibyo leta uyu munsi ntago ibigisha abwira abigisha kugura ifumbire mva ruganda kumushora mari mugomba kugura ifumbire mva ruganda kumushora mari muzumva abahinzi b'umuceri mu ntuza iyo bambwiye yuko iyo waguze umuceri ahandi nako ifumbire ahandi bakubaza aho wayiguriye ndetse bakabana kwirukana mu ishyira hamwe bakakwambura wa mutu bwa butaka ibyo bintu rero nawe urabyumva nuvuga ngo rero niba ifumbire kera yari gratuito yari gratuito yari ubuntu kubera ko akenshi niba ifumbire ari ubuntu rero ifumbire yari ubuntu uri kumva imbuto warayihunikiraga ukayibikira ubu imbuto uzajya kuyigura ukikore ndetse nanaguhenze umurimo wari uwawe ubu uzajya kukodesha hari ibintu byinshi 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 bizagusaba yuko byanze bikunze ibyo byose biragenda bikajya kuri cya gishoro abakozi abahinzi ifumbire imbuto kandi icyo gihe kera wabaga ari ibintu wifitiye iwawe mu nzu warabyibikiye ibyo rero nicyo bita uzaba ufite kapitali ibyo ngibyo urabishyira muri kapitali ngo cyangwa mu byo washoye kandi kera ntago wabishoboraga kuko utabaga wabiguze wabaga arabyihunikiye ku buryo butaburi bukugore ubifumbire ni kugo aho rero ni uzagenda ukajya ku isoko ukasanga ikintu cyazamutse ikindi kandi ikintu kizamuka iyo politika y'ifumbire ngira ngo leta yizanye ngiye ku bwanjye numva yahagombye kwigisha abaturage uburyo bagomba kwibyarira kwikorera ifumbire reba nk'iyi myanda iva mu mujyi wa Kigali nyinshi cyane Kigali ifite umwanda mwinshi cyane uyivamo imodoka zirwa zikora zijyana induba hari ahantu induba zijyana abaturage bakinuba ati ifumbire kubera umwanda uva mwangaha turarwara iki mukorera turatunukira n'ibiki
Buriya mwanda wagombye kuba uri kudistribuwa mu gihugu ahantu hose bakawucangura bagakuramo amasashi n'iyindi bintu bishobora gutuma hataba ivumbire bakagenda babishyira babisuka hirya no hino ku misozi bikabyara amafumbire abaturage bagakoresha mu misozi kugira bajye kubisuka indubu. U Rwanda ni ruto bashaka imodoka bigenda bibuzenguruka igihugu cyose. Iyo nayo ubundi si yo fumbire twakoreshaga kera. Icyo ngicyo nacyo kiri mu ibyo ngibyo igihugu cyagombye kuba kiri gukora. Kiri gufasha abaturage kugira ngo kivuye ngo tuzakoresha ngo ifumbire ngo kubera ko ngo ikirene ngo hari intambara no Burusiya ngo ifumbire yarahenze ngo niyo mpamvu ngo turi ifumbire gute kandi tuyifitiye. Ikindi nanone izi nka bita ngo ni nka kazungu za kizungu zatumye nazifumbira ibura mu gihugu zituma n'amatabura mu gihugu mbeshe amata yabuze mu gihugu kubera izi nka nge sindi umwana. Abantu babasaza niyo bakwiriye gukomanta hanga cyangwa se abantu biyizi kera umuntu wacuruzaga amata nta n'umuntu wari kuyagurisha sakagurwa nande kera nta muntu wagurishaga amata ndibuka navoka wazijyanaga ku isoko aho bitaga ba konseye bakwiruka nko nguri kubera ko waburaga bazigura ukazimena mu isoko imyumba ati nuko nguko ibijumba nuko uko byari bihari mu gihugu abantu bose babifite ari umudendezo ntanzara amata rero wageraga bakwakizaga amata aho uri ku rugendo baguha amata bakaguha umutobe bakaguha iki none ubu ngubu bakaguha ikigage none uburenga ikigage cyose urakenga amasaka wayakuye hehe amasaka yarakwirakwiriye mu gihugu ubureba ukuntu amasaka ubu ngubu ari kugura amasaka y'ibiciro ndumva kigeze mu gihumbi na urumva ibyo bintu ari ibintu byoroshye biri guterwa n'iki biri nibyo mvuga ngo politike barabibona neza ku isonzesha abaturage igiye politike isonzesha abaturage ntuyihindure ngo babwire uti mukore muri bwa buryo ari kayike cyangwa se bwa gakondo ariko bigamije iki niba bagira ati muhinga ibigori kumwero warwo wabyo bishobora kuzabigura makeya bakagura bagashyira mu madepo niba ari kumwero wabyo kirusanga kiragura nde nka 200 bakigureho abandi bafite inganda badepeje ngo rusanga kiro kiragura nka amafaranga 1000 kivuye ku 200 baguriye abahinzi bavyo ubu waratanze ibiro 10 nako ibiro 10 ibiro 5 ku mafaranga 1000 ejo bundi uzajye gutanga 1000 baguha ikiro kimwe kibigori zanganda zizagenda zisike zabigo bya bigori bizana ikawunga iguri 1400 kandi baguza ikiro kuri 200 wumva icyo kintu kuntu ibintu biba bimeze kugira gutyo ati muhinga iki gihingwa icyambere baravuga ati abaturage nibahinga amasaka muri Burera nibahinga amasaka ntago nzabyungukiramo nyiruruganda kubera iki kubera ko amasaka nta soko dufite ryayo ntago tuzayasya ngo ducuruza kawunga cyangwa ducuruza ifu y'amasaka ntizagurwa nkuko ibigori iri kugurwa tuyijyana iragurwa mu banyeshuri iragurwa mu basirikare iragurwa hehe na gutya uri kubyumva aho ngaho rero nyiruruganda azunguka kurusha wa muhinzi kandi umuhinzi we ari kwerekana icyo yagura aho ngaho icyo dushaka no kujya guteza imbere inganda ariko umuhinzi asigarana inzara niyo angira ngo icyo kingicyo kirumvikana mbo yaho ni kubi iyo bavuze ati niba ari guhinga no guhinga ibirayi gusa nuko bazi ko bazabishyira mu ikusanyirizo bakavuga ati hari abagomba gutwara ibirayi bakabijyana ahangahanga naho bagomba kunguka umuturage ibyo ngibyo ukuvuga ngo urahinga amasaka cyangwa ikibyo ngibyo ntibitureba ibyo byose nibyo nakubwiye ngo umuturage ararwana ati mpinga ikintu kiri favorable kuri njyewe leta nayo iti urahinga iki ngiki ntabwo muri kumva inyungu ziri twigarukire kuri zanga inka ngira ngo mu bihe byaje zavuga ko inka bagomba kwiha uyishoboye kandi koko ntabwo wari wese ayishoboye wayishobora gute se iriya nka ikenera imiti iriya nka ikenera kuyiha igikoma ikeneye kuyiha amazi ariko uza amazi nk'izanywa ibyatsi nuyijyana ku musozi zahirima kubera ko itishobora kandi ntuzabona ibyatsi bizayihaza ikenera umuntu w'umukire niba ikeneye umuntu w'umukire rero itandukanye na ya nka gakondo ziriya nka zahagombye kuba ariko zikororwa n'abantu bazishoboye ariko irya nka gakondo ntiyaryaga byinshi ntiyanywaga byinshi hari n'igihe wayishyiraga nk'iriyika n'icyura cyangwa se ukayijyana ikarisha tugiye kwiga mu gitondo ukazinduka nka saa 10 ukayishyira ariya ikarisha warangiza ukayizana mu rugo ukaza kongera kuyijyana hanze nimugoroba utashye uri kubyumva ibyo ngibyo ibyo rero ni ibintu byagiye bituba none uri izo nka gakondo zimaze kurangira mu gihugu igihe hari n'inka z'ikizungu inka duhabwa na kanaka nizo zikize gute ariko mureba amata hageze amata aragura ngahe ariko kubera ko dushaka amata agomba kujya mu nganda izira nka nizo zibyara umusaruro uzifite azunguka
nizo zidutegetse ariko hakagombwe kurebwa noneho bari abaturage noneho bo hasi hari umuntu umbwira ati akarera kanaka we arangura amata ariko avuga ati ahantu ntuye mu gaceho agace ntuyemo sinshobora komoka ngo ngi hari yakubera ko hari uruganda rwafasha amata yaho ngaho umuturage waho nawo wakwibeshya akagurisha ayo matundi muntu urwo ruganda rwamugirira nabi kandi inka dutaramuragije inka ibyo ngibyo rero numva ko ni systeme niko iteye iyo rero inka iyo yifite iriya nka ya kinyarwanda yatagaga amase nibyo binavugaga kwa kundi zanazereraga hanze hirya no hino zitembera zigenda zitamase uko zikandagira ahantu hanakomera nibya bindi ubona binarinda isuri abantu nago babizi nibyo birinda isuri muri kwa kurinda isuri rero muri kwa kurinda isuri ai kubise ikandagiye hararoboka yakandagira ari akaroboka amazi yamanutse ku musozi agenda ahura na agenda friend na muri bya binuza muri byabyo bigatuma adakukumura wazagenda twara niba mvuze agenda uzasanga amazi asigaye amanuka kikaza kitwara umusozi wose kubera ku musozi nta protection ugifite inka zaragendaga mu misozi zimenyereye imisozi uko zigenda zigira niko zigenda zinakomeza imisozi uko zikomeza imisozi niko zigenda zitamwamase zigenda zigangamo zigira gute yafumbiye ni kugenda ikwirakwira igihugu cyose ariko uzareba ingaruka byaje kugira nuko bara rero kugira ngo iyi ntuza ifumbire mva ruganda izashire mu mirima bikeneye ni ntuza cyane no gushaka abantu nk'abarusa bamenyereye ibintu by'ubuhinzi bagakora etide yo kugira ngo ifumbire izashire mu mirima abantu bongere bahinge mu buryo butuma ibiryo biboneka ikindi kintu navuze ariko numva ko ishwagara ushobora kuyigira igihe kirekire ukajashira ku buryo ishwagara igenda ikuramo bya bukayo ikindi kintu navuze nuko Rwanda rugomba kubana neza n'ibihugu duturanye Repubulika ya Demokarasi ya Congo Repubulika ya Demokarasi ya Congo Burundi Uganda Tanzania tukabana neza muri kwa kubana neza abanyarwanda b'abahinzi bazasohoka mu gihugu bajye guhinga aho ngaho ntibajye guhinga aho ngaho imodoka zizajyaho zipakira ibintu tugire n'amadepo ashobora kubika ibintu n'igihe kirekire twige n'uburyo bwo kubibika usanga ibiribwa byabonetse kuko nibuka hari igihe muri Kongo yigeze ye Kongo itazanaga ibiryo kandi nko mu mice zegereye Kivu byarahindaga ariko yamenye ugasanga kiragiye gihe cyabyo tukibanye neza ibintu byagabanutse ndibuka hari igihe kiro kibishyimbo nko mu 2000 kigeze kugera ku mafaranga 200 byari bikaze 200 kiyagezeho Kongo imenye kihita kigura 50 numva ko rero dukeneye ibihugu duturanye cyane kurusha uko twagirana ibibazo bishingiye ku ntambara Uganda ikamena ibyifite Burundi bukamena Tanzania ikamena aho kugira ngo Burundi bujye munete igambo turafunga tuzareba icyo muzarya ibyo rero dukeneye abategetsi bitaye ku baturage no ku nyungu zabo ubundi ibigendanye n'ubutunzi bw'igihugu cyangwa se ikigega cy'igihugu burya y'abaturage bahaze y'abaturage bakoze bagiye hirya no hino abaciye mu mashuri bazi ubwenge bafite icyo bajya gukora mu mahanga nabo bakarangirana n'abandi imirimo za Canada za Amerika nayo bagakwira ku isi ku buryo nta munyarwanda wicara n'umwe ari gukora ibi bintu biba bavuga ngo bari gufungura urubyiruko ngo kubera ko ruri kunywa itabi ngo kubera ko ruri kunywa ibiyobyabwenge ngo uranywa inzoga ngo bagize gute banywa urumogi ibi ngibi urubyiruko ese kubera iki hari uwo bafungura mu kazi hari umuntu uri mu kazi ngo arimo bafumuye inzu nibangaye bari mu kazi bumva bafunze ngo banywe ibyo byabwenge cyangwa babatswe nabyo kubera ko bafite akazi bafite ibiboko ipye abandi babuze ibiyokipa bajya kwiyokipa mu byo byabwenge nibwa buryo bwo kwiyahura mwana nabwiye abanyarwanda ne aho kugira muzi yahure mu bibi ku kibi aho kugira ngo uziyahure kubera ikibi plito uziyahure ku kibi aho kugira ngo ujye kwimanika muri etage ngo kugira ngo ubuzima bwawe burangire aho kugira ngo ujye kunywa icyo byabwenge ngo nokugira ngo uyo byo byabwenge ureko yagire iyahure ku kibi niba ugitinya ngo kitakwica iyahure cyo kibwira uti ibu bubi bwawe ntago mbushaka ntago mbushaka ukirwanye mu buryo bwiza ku buryo ushiduka uri mu murongo mwiza w'ibyiza abanyarwanda abanyarwanda kazi rero twiganira gahunga ku buzima bw'abanyarwanda muri rusange ntago ubuzima ari bwiza ntago ari favorable tukeneye rero yambwira nti dukeneye sinzi waduhaga injyana niba abantu bazaryaba ni imana keneye kugira ngo imanure akayaga nkunda abanyarwanda bamerwe neza okay twiganire ku musozo rero tubashimire mwadukurikiye iminota 50 n'indi yose ishize twiganirira ariko reka tugane ku musozo tubashimire ibyo mukomeje gukora iki kiganiro cyacu ni mwizerwa Silva Perezida PSB kuri Kigali mu Rwanda kiganiro naragaruka ciao